Hari ahantu abapolisi baba bisanzwe nk'uko abasirikare baba mu bigo byabo, naho abapolisi bari basanzwe batuye, bakaharara, bakahategurira amafunguro, bakahakorera imyitozo. Aho niho babaga bategerereje imirimo cyangwa bakahakorera mu gihe babaga bategereje izindi misiyo. Cyari kimeze nk'ikigo cy'akazi gihuza ibikorwa byose by'abapolisi, kikagira amabwiriza yacyo nk'uko bigenda mu ngabo. Muri abo bapolisi hari harimo abasore batandatu bakundaga kuba bari kumwe. Babaga bameze nk'itsinda, ku buryo nta hantu woherezwaga batari kumwe. Bagiraga ibyumba byegeranye, bakarira ahantu hamwe, bagatemberera hamwe, kandi bakoherezwa mu kazi kuri misiyo bakajyana bose. Nubwo hari ubwo bongeragamo abandi cyangwa bakohereza bake muri bo, ntibyabagaho ko umwe agenda wenyine atari kumwe na bagenzi be muri iryo tsinda. Umupolisi umwe muri bo yari afite isura ikeye, atari inzobe cyane ariko atari n'igikara, yitwaga Zayidi. Mugenzi we wundi witwaga Makiri yari mugufi, muri bagenzi be niwe utari muremure cyane. Uwa gatatu yitaga Rugara, ashaka kuvuga ko arenze, akomeye nka wa mwami wabayeho witwaga Alexandre Rugara. Abo basore bose iyo babaga bari kumwe baganiraga nk'abandi basore bose basanzwe b'abasivili. Baganiraga ku bakobwa baterese bakabanga cyangwa bakabakunda, aho banyweye amayoga, aho batembereye, imyenda igezweho, ahantu umuntu yashora amafaranga ye n'ibindi. Ni gake wasangaga bavuga kuri misiyo babaga baragiyemo, kuko ntizabagaho kenshi muri iyo minsi. Uko bari batandatu bari inshuti z'akadasohoka. Gusa abo batatu, Rugara, Zahidi na Makiri, bari inshuti z'umwihariko. Ni ahantu wabonaga umwe ngo uhabure undi. Muri iyo minsi hari mu biruhuko by'abanyeshuri bisoza umwaka. Hirya y'icyo kigo gato hari hubatse inzu isigaje finissage gusa, kandi ababaga bicaye mu kigo bari bayitegeye. Igitondo kimwe, umukobwa utabyibushye, utananutse, ariko nanone ari hafi yo kwitwa ko ananutse, ba bakobwa bavuga ko bafite taille française, yahaje ahetse igikapu, afungura umuryango arinjira, ashira amasaha menshi atarongera gusohoka. Abo bapolisi baribajije bati: "Kuriya mukobwa se yaje wenyine, ari gukora iki muri iyi nzu? Uzi ko yageze mu gitondo, saa 4 zikaba zigeze nta wundi urinjira?" Bakomeje kubyibazaho, ariko nanone ntibyabuza kwiganirira ku bindi bintu. Mu masaha ya saa 6, wa mukobwa yasohotse yuzuye amarangi ku gipantaro kindi yari yambaye, asohoka hanze, arinanura, azenguruka inzu, asubiramo. Ba bapolisi baramurebaga barivugisha bati: "Byashoboka bite ko yaba ari mu nzu wenyine? Buriya undi mufundi yaje ntitwabimenye. Uriya mukobwa ni umuyede usanzwe." Banze kubusanya, bemeranya ko ubwo ari kumwe n'undi muntu. Ahagana saa 11:30 z'umugoroba, babonye asohoka mu nzu yambaye imyenda yari yaje yambaye, yari isize amarangi yayisizemo, gusa irangi ntiryari ryashize neza mu ntoki. Yafunze inzu, ashyiraho za ngufuri zimwe zisanzwe. Ba bapolisi baratangira bati: "None se ni gute yaba ari kumwe n'undi muntu, yarangiza agashyiraho iriya ngufuri, agafunga, katabona uko asohoka? None se yaba amufungiranyemo? Yaba yagiye se ntitubibone?" Umugoroba wari ugeze, bajya mu nshingano zibareba zo gutegura ibyo kurya. Muri iyo minsi bari barabashinze kumenya igikoni, aribo bahaha, nubwo batabizanaga ku mitwe yabo. Uwo mukobwa ntibamutinzeho, nta n'uwakomeje kumutekerezaho nyuma yaho. Bikomereje gutekereza ku bindi byari bibahangayikishije, birimo imiryango yabo, intego zabo n'ibindi umusore wese yahangayikishwa nabyo. Ku munsi ukurikira, wa mukobwa yaragarutse, yari ari wenyine, afungura umuryango arinjira. Ba bapolisi noneho babyitayeho ngo baze kureba ko hari undi muntu uri bwinjire nyuma ye, nyamara yari wenyine. Bigera saa 6 nta wundi muntu urahagera, bwije nta wundi muntu uhaje. Noneho uwo munsi wo ntiyigeze anaza hanze hagati mu munsi. Yinjiye mu gitondo, yongera gusohoka saa 11:30. Ikiganiro cy'abo bapolisi mu mugoroba cyarahindutse, batangira kugenda bavuga kuri uwo mukobwa wari uje ukomeje kubatangaza. Ku munsi wa gatatu nabwo yaje wenyine, bigera ku wa gatandatu ari uko bimeze. Ku cyumweru yahaje akerewe, saa 4:30 zarenze. Icyo cyumweru yagifunze atyo, ku wa mbere atangira ikindi. Ibyo byatumye ba bapolisi bibaza bati: "Yaba ari umukobwa nyiri inzu ya kadesitara se, cyangwa ni mwene wabo? Uko biri kose ntiwamwikira ko ari wenyine, birashoboka ko ari igihano yaba yarahawe pe." Abo bapolisi bari bemerewe kuva mu kigo bakagira aho batemberera mu gihe nta misiyo babaga bariho cyangwa bitari bwice akazi kabo kandi, ariko ntibari bemerewe kugenda icyarimwe. Umwe cyangwa babiri bashoboraga kugenda, bagaruka n'abandi bakaba bagenda. Abo basore bifuzaga kuzagenda bakamuganiriza, bakamumenyaho byinshi, bagasobanukirwa impamvu yazaga ari wenyine. Icyakora nibyo buri wese yatekerezaga mu mutima we, ntibabiganiragaho. Nka nyuma y'iminsi 4, wa mukobwa yahageze mu gitondo, abona umuntu wamwandikiye ati: "Ugire akazi keza." Iyo nimero yabonye atayizi, yanga kuyitaho, yikoreye akazi ke. Bigeze saa 6, abona indi message igira iti: "None se wariye?" Yanze kumusubiza, aribaza ati: "Ese we ninde? Ndaza kumusubiza nsoje. Uyu munsi ndi butahe saa 8, sinatangira gukoresha amatelefoni iki gihe." Saa 8 yaroze, dore ko inzu yari ifite ubwogero n'amazi imbere, aroga, yisiga utuvuta, arigendera. Akigera ku muryango, yabonye message imubwira iti: "Ugereye amahoro, inshuti yanjye." Umukobwa yabyibajijeho, aribaza ati: "Ariko ubundi uyu muntu uri kunyandikira atya ninde? Wagira ngo turaziranye. Reka muhamagare mubaze uwo ari we." Yarahamagaye, uwo muntu yanga gufata telefoni. Yigira inama yo kumureba muri MoMo, abona amazina atayazi. Yanze kubyitaho, aritahira. Ku mugoroba nimero yongeye kumwandikira ngo: "Urare neza kandi wiyiteho, uba wakoze akazi kenshi." Uwo mukobwa yamwandikiye amubaza ati: "Kuki naguhamagaye ntumfate, ukaba ukomeje kunyandikira ntanakuzi? None se turaziranye?" Yanze kumusubiza. Mu gitondo cya kare, nyiri nimero yongeye kumwandikira amwifuriza umunsi mwiza. Yavuye mu rugo ageze ku kazi, akinjira abona message imubwira ngo: "Ugire akazi keza." Nimero ntiyazi nyirayo, uretse nyine kuyireba kumwe bayireba. Yarahamagaraga nyiraho ntamufate, yamwandikira amubaza uwo ari we ntamusubize. Ahubwo saa 6 yatunguwe no kubona amwandikiye ati: "Egide, wariye? Nizere ko uri buze kwitaho kuri iyi saa 6. Nakwifuje gusangira nawe, nuko bitashoboka." Ibyo yabikoze iminsi 3 yose akurikiranye. Egide yaribaje ati: "Ariko uyu muntu nzi njye ntamuzi ninde? Anyandikira buri gitondo, saa 6, nimugoroba, kandi buri uko ninjiye mu kazi cyangwa ngasohotsemo anyandikira nk'aho ari kundeba." Yahamagaye iyo nimero, nabwo yanga kumufata, ararakara, amwandikira amubwira ati: "Rekeraho kunyandikira izo SMS, turanyibwira." Nyamara ibyo yifuzaga ko yamwibwira ntibyashyizwe mu bikorwa. Uwo muntu yakomeje kumwandikira, ashira icyumweru amwandikira buri munsi. Icyamuteye ubwoba ni uko rimwe yatashye bwije ahagana saa 2 z'ijoro, yagera mu rugo akabona ubutumwa bumubwira ngo: "Nishimiye ko ugeze mu rugo amahoro, wiyiteho kandi urare neza." Egide yahagaritse umutima, atangira kwibaza ati: "Ese iyi nimero ni za zindi bavuga ko zikoreshwa n'abadayimoni? None se ni gute naba mva mu kazi ako kanya ngisohoka muri iriya nzu nkabona ubutumwa, nakwinjiramo bikaba uko, none nkaba ngeze no mu rugo akabyishimira? Aba ndeba se?" Yamwandikiye afite ubwoba ati: "Niba uri kundeba, mbabarira unyibwire. None se uri umuntu cyangwa uri ikindi kintu?" Uwo muntu yaramusubije ati: "Ndi umuntu. Ninjya nkwandikira nkwifuriza umunsi mwiza, basi nawe ujye uwunyifuriza. Ninkwifuriza ijoro ryiza, nawe ibibuko, kuko nubwo tutaziranye, umunsi twamenyanye ndakeka ushobora kuzabyishimira. Nifuza ko tumenyana birambuye aho gukomeza kwihishahisha." Umukobwa ati: "None se urinde?" Yaramwandikiye ati: "Tuzagenda tumenyana." Egide ati: "Hanyuma se uzi aho ntaha ko ntakuzi? Wowe unzi bingana iki?" Ubwo butumwa ntiyabusubije. Uwo munsi mama wa Egide yaramubwiye ati: "Kuri uyu mugoroba hari abasore baje kumpahira ngo ni abapolisi. Ibirayi byose nari nagiye gucuruza babiguriye rimwe. Bansabye ko najya ndangura byinshi kuwa mbere no kuwa kane, ngo bazajya baza batwara ibyo mfite byose. Baje bari kumwe n'abanyonzi bo kubitwara." Yabimubwiraga agamije kumwumvisha ko yiboneye abakiriya, si uko yarashishikajwe no kubamenyaho byinshi. Egide yarabyishimiye, nawe amubwira inkuru z'umunsi, birarangira ariryamira. Ibyo yakoraga imbere mu nzu, ibyo abandi bakekaga ko ari ugusiga amarangi, byendaga kurangira. Haburaga n'igihe gito amashuri agatangira. Egide yarahangayikishijwe n'uko amashuri ari gutangira atararangiza gukora ibyo yakoraga muri iyo nzu. Nyuma y'icyumweru, ya nimero imwandikira buri munsi, mama we amubwira inkuru z'abapolisi bamuhahiraga cyangwa bakajya kumuganiriza ari gucuruza ibirayi. Umukobwa yaje mu kazi ke bigeze saa 4, asohokana irangi mu gice cyo hepfo aho abapolisi bari bitegeye neza. Yasubiye mu nzu, azana cya gikoresho kirekire basigisha irangi, atangira kurisiga, ariko bimwe byo kwanduza inzu, mbese ayisasira kugira ngo abandi bazaze banogereza neza nyuma. Ba bapolisi batangiye kumuganiraho bati: "Uriya mukobwa nyamara ararenze. Uzi ko asiga irangi ari wenyine muri iriya nzu? Akorana umwete, uranabona ko abizi. Ikibazo ni ukuntu nyir'inzu yamuhaye akazi wenyine. Ubu iyo ahagaze abandi bafundi ntibaba barasoje kera?" Hashize iminsi 3 yose agisiga uruhande rumwe rwo hepfo, rwari rurerure cyane kandi ari na rugari bidasanzwe. Mu gihe yabaga asiga, abapolisi babaga bamutangariye, bamuvugaho. Umwe witwaga Zayidi yarababwiye ati: "N'ababeshyi, uriya mukobwa ndi kumwiyumvamo cyane. Mutekereze ko iri joro ntanamurose. Uzi ko wagira ngo ari kunyiba ibitekerezo? Nta kindi kintu ndi gutekerezaho kitari we. Mwibaze umukobwa mwiza kuriya, ukiri umunyeshuri mu bigaragara, ugira umwete kuriya. Ubundi uriya yujuje ibisabwa ku mukunzi wanjye. Ahubwo ntimutangare nimubona natangiye kumutereta, kandi uriya nzamufatisha, niwe nzagira umugore." Yavuze aseka ati: "Dore umugore wanjye yabonetse, ntimuzategereze undi." Akimara kubivuga, bagenzi be babiri, Rugara na Makiri, bisanze bari kuvugira rimwe bati: "Nanjye ndamukunda cyane kandi mfite gahunda yo kumutereta." Uko bari babiri bararebanye. Makiri abaza Rugara ati: "Ariko uri kunyigana?" Rugara ati: "Ahubwo wowe kuki uri kunyigana? Ubu si uyobewe kandi njye wasabye ko tujya guhahira kuri wa mugore?" Nawe ati: "Uwuhe?" Undi ati: "Uriya mugore duhahira ibirayi kuwa mbere no kuwa kane, si jye wabahaye igitekerezo cyo kujya tumuhahira? Ni uko nyine nakunze umukobwa we, nifuza kubanza namenya umuryango we ngo nzajye kumutereta muzi." Bose bumvise biri sérieux, bati: "None se uriya mukobwa wigeze umuvugisha?" Nawe ati: "Iki si cyo gihe, nzaba muvugisha. Ahubwo muramenye tutamupfa, uriya ni uwanjye." Makiri yarasetse, aramubwira ati: "Ibyo ntacyo bitwaye mwana. Icyo utazi ni uko mama we turi inshuti kuruta uko ubitekereza. Wowe twaragiye ngo tugiye kumuhahira, naramaze kumenya ko ari we mama we." Makiri yari yarabwiye mama we Jide: "Turabona duhahira hano kandi ntiturabinaha. Hari ubwo umuntu arwara, akagira akabazo runaka, akaba akeneye umuntu wo hanze wo kumufasha nk'abakiriya bawe. Rero ntuzantererane ninkwitabaza." Yasoje abwira bagenzi be ati: "Urumva rero ko ubucuti nabwubatse na mama we. Mureke niteretera umwana. Ubu na mabukwe turaziranye. Nshaka kuzabasura, uriya mukobwa akambona ndiyo, azi ngo ni mama we nagiye gusura. Najya gutaha akamperekeza, azisanga ari kunkunda atazi uko byaje. Murumva ko namupangiye, rero mumumparire." Zayidi yarabasetse, arababaza ati: "Ariko mwarasaze? Ni gute mukunda umukobwa nikundiye? Muri mwe hari uzi aho ataha? Uzi aho ataha ninde? Ninde wigeze amuvugisha?" Bose baracecetse. Nawe: "Turiya ni uwanjye. Nubwo ntaramwibwira, ariko ndabizi ko anzi. Muzi ukuntu ugiye iwabo banyakira neza kubarusha. Umukobwa wanjye mumureke. Njye mfite na gahunda yo kumugira umugore mu gihe kitarambiranye. Ntabwo mbibabwiye ngo namwe mumbwire ko mumukunda." Abandi bagenzi babo batatu barasetse. Umwe bavamo aravuga ati: "Cyakora murarenze. Niba ari ikinamico, niba ari filime, simbizi. Uko biri kose muzi gukina. Uriya mukobwa ntiyabakwira muri batatu. Nimumuhe amahoro." Icyakora nanone mwagerageza mugatereta uwo yakwemera mbere akaba ari uwo, abandi mukajya mumureba nk'uko Mose yareba igihugu cy'isezerano kure, akakirebesha amaso ariko atazabasha kucyinjiramo. None murumva byagenda bite? Ibaze mupfuye umukobwa muto w'umunyeshuri uba uri kwiterera uturaka kandi muri abapolisi b'igihugu. Abo basore uko bari batatu, buri umwe yitekerejeho apanga uko azigarura Egidiya, abandi bakazajya kumuteretera amufatishije kera. Bose ikintu bari bazi ni uko atajyaga ava mu nzu ngo saa sita ajye kurya. Babiri batekereje kumutegera ku nda ngo bamwereke ko bamwitayeho, bamushyira ibyo kurya saa sita. Buri wese yatekereje inzira yabinyuzamo amutereta, abandi bakazisanga bakundana, ahazagira umubwira ko amukunda akamubwira ko afite undi kandi akavuga izina rye. Mu buryo buteruye, ihangana ryari ritangiye. Umukobwa rero abasajije cyane bitewe n'uko atitwaraga nk'abandi bakobwa. We yakoranaga umwete, ari umuhanga mu byo akora kandi ari mwiza mu isura. Baravugaga bati: "Biragoranye kubona umukobwa mwiza nk'uriya wemera kwisiga amarangi, agakora akazi kuva mu gitondo kugera saa 11 ari umwe, nta wundi muntu uri kumufasha." Kubera ko abapolisi batari bemerewe kuba bagendera rimwe, umwe yapanze ko ahagana saa 4:30 azajya agenda agaca hirya, dore ko noneho uruhande rwo hepfo yari yararurangije, akamushyira utuntu two kurya bakaganira. Makiri yarabikoze, aza yihishahisha afite imineke. Amugeze imbere aramubaza ati: "Ejidi, ubu ntushonje?" Nawe ati: "Ndashonje. None se ubundi wamenye ute?" Umusore ati: "Nibaze byinshi ku kuntu namenye izina ryawe. Njye nitwa Makiri, akira nakuzaniye imineke." Yarayimuhaye ahita yigendera. Hashize isaha haza undi, aramubwira ati: "Nitwa Rogara. None se ko uhora hano ntujye kurya, ubu ntuba washonje? Akira nakuzaniye ku mandazi, ntuzicwe n'inzara mari." Ejide yarabyakiriye, gusa asigara yibaza ati: "Aba bapolisi se nibwo bibutse ko nirirwa hano nkicwa n'inzara? Ubundi se ko mbona bahora hariya mu kigo, kuki umwe yabizanye imbere undi nyuma? Cyangwa ntibari babipanze? Bigenze bite kugira ngo bose bibuke ko nashonje uyu munsi ra?" Ku mugoroba atashye, amaze iminota 5 agenda n'amaguru, yabonye umusore imbere aje kuri moto. Uwo musore yari yambaye igikote n'ingofero n'agapfukamunwa. Amuparika imbere, akuramo ingofero n'agapfukamunwa, barebana mu maso, aramubwira ati: "Cara ngo ugeze mu rugo." Yari yicaye atabitekerejeho cyane kuko nawe yifuzaga kugerayo kare. Uwo musore yamutwaye atamuvugisha, aragenda neza neza amugeza iwabo. Ejide yari yamwihoreye, ariko akabona ari kugenda agana iwabo koko, ahubwo anyura mu tuyira tutari imihanda migari nk'aho ahazi. Yamugejeje ku irembo. Ejide yaramubaza ati: "None se hano wari usanzwe uhazi? Njyewe se uranzi?" Umusore ati: "Witwa Egidiya, barumuna bawe ni Sheja, Rayira na Murisa. Abo bose turaziranye, ndi inshuti yabo." Ejide ati: "None se witwa nde?" Nawe tubabaze barakubwira izina ryanjye. Ejide ati: "Ndababaza mvuga ngo iki?" Nawe tubabaze izina ry'umupolisi w'inshuti yawe. Ejide ati: "Kumbura umupolisi." Nawe ati: "Witendaho, ahubwo reka ngende, kandi nzajya nza kugutwara buri gihe, kuko uba wananiwe, ukwiriye kujya ugera mu rugo kare. Sinari nzi ko uri uwo kwa Rayira, nakabaye narahereye kera nza kugutwara." Ejide yari yinaniriwe, ageze mu nzu arya ibyo bari bamusigiye, ahita yiryamira atanabajije barumuna b'izina ry'uwo mupolisi. Mu gitondo cya kare yagiye kubonabona wa musore nabwo yazindukiye iwabo ku irembo na moto. Asohotse mu rugo asanga amutegereje, aramubwira ati: "Icara tugende ngugeze ku kazi hakiri kare." Ejide yicaye atamubajije byinshi. Umupolisi yamugejeje hirya gato, habura nk'iminota 2 kugira ngo agere ku nzu, amushyira hasi, aramubwira ati: "Naha nimugoroba." Ejide yaratangaye, atangira kwibaza ati: "Abapolisi badushakaho iki? Agiye namubajije n'uko yitwa, ariko ntabirenze. Ngaho bamwe bahahira mama ku wa kane no ku wa mbere, abandi ejo banzaniye ibyo kurya, none n'uyihaye akazi ko kujya ntwara. Cyangwa bari mu iperereza runaka ku muryango wacu nkaba ntabizi?" Yagizemo ubwoba, ahamagara mama, aramubaza ati: "Mama, amazina y'aba bapolisi baza kuguhahira urayazi?" Nawe ati: "Haza batatu, bakaza bazanye n'abanyonzi bo kubatwaza ibyo bahashye. Umwe yitwa Makiri, undi yitwa Rogara, hanyuma undi we nibagize izina rye." Nawe atabo ndabazi, nanjye ejo hashize banzaniye ibyo kurya ku kazi mu byiciro bitandukanye. Sinzi icyo badushakaho, ndumva ari ukubitondera. Mama ati: "Nutaha turabiganiraho, nta kibazo." Kuri ya masaha nabwo Makiri yazanye imineke. Amaze kugenda, na mugenzi we Rogara amuzanira amandazi n'amata. Yasabye Rogara kuba aretse kugenda, aramubaza ati: "Ariko ko mwese muri abapolisi, mukaba muhahira kuri mama, mukanzanira ibyo kurya saa sita, muba mwabipanze ko muri bubizane cyangwa birahurirana? Ikindi, hari iperereza murimo? Ibi ni ibiki?" Rogara aramubwiye ati: "Ntangajwe no kumva ko Makiri aba yahageze. None se Zayidi nawe aba yahageze?" Yaratekereje, ahita yibuka ko umuntu wamwandikiraga ari Zayidi, ariko ntiyabibwira Rogara, ahubwo yaramubwiye ati: "Keretse ubwo niba yaba ari umupolisi wampaye lift ejo nimugoroba n'uyu munsi mu gitondo." Rogara adaciye kure yahise amubwira ati: "Abo bandi ntubiteho, ahubwo Ejidi, kuva waza hano nifuje kuvugana nawe mbura aho mpera. Amazina yanjye ejo narayakubwiye, nifuza ko wampa nimero yawe tukajya tuvugana." Umukobwa ati: "Mbabarira, sinayiguha. Nimero mfite si iyanjye, kandi ninsubira ku ishuri nzayisubiza nyirayo. Njye rero nta telefone ngira pe. Ikindi, ningura iyanjye nzahindura simukadi." Rogara ati: "Ikibazo ni telefone?" Nawe turebye nicyo kibazo, kuko iyi ni iya mama mba ndi gukoresha, simukadi yo nayitiye undi mwana w'inshuti yanjye. Rero sinaguha nimero mbizi ko isaha ku isaha nayisubiza nyirayo. None se umpamagaye ukazambura, nibyo byagushimisha? Rogara ati: "Yeme, nzahamagara, niyitabwa na nyirayo mubwire ko ngushaka." Nawe ati: "Wapi pe, sinshaka ko hagira abantu bamujagaraza. Nanjye nta bantu njya nyihamagaza, ni ukuyitunga gutyo gusa kugira ngo mama nanshaka mbone." Rugari yanze kuvugana nawe byinshi, amusezeraho gusa, agenda ababajwe nuko Makiri yamuzaniraga utwo kurya. Yaragera amubaza ati: "Ariko se Maki, ibyo ntekereza byose uri kubyumva? Unsomera ibitekerezo? Uriya mukobwa amushyiriye amandazi n'amata, amaze kubifata arambaza ati: 'Muri iperereza ko na mugenzi wawe Makiri avuye hano anzaniye imineke? None se ko nabasabye kumparira, kuki mwakomeje guca hirya?" Nawe ati: "Mwana, nanjye nabasabye kumparira." Abandi barasetse, ariko Zayide waricecekera, ntiyagira icyo abivugaho. Bamubajije, ababwira ko yamubahariye wa babiri. Yarababwiye ati: "Nimuhangane, nababwira iki? Njye nakuyemo akanjye karenge. Ndabizi n'ubundi urukundo ntabwo warwanira. Aramutse ari urwanjye, ubwo ngubwo tayari yazaba uwanjye, ntabwo byasaba gushyiramo imbaraga ngo mpangane namwe." Ku mugoroba nabwo Jide yagenze iminota 5 ku maguru, abona wa musore wari wamubwiye ko ari umupolisi. Yaramutwaye, bagenda baganira. Bageze ku marembo y'iwabo, basanga barumuna be bose bahari, baje bamuhobera bati: "Zayidi, Zayidi!" Ejide yaramwitegereje ati: "Burya niwe barumuna banjye birirwa baririmba ngo ubaha amashokora? Irindi zina witwa nde?" Nawe ati: "Nitwa Iranzi." Umukobwa ati: "Niwowe ukoresha nimero isozwa na 23?" Undi ati: "Yego." Ejide yabwiye barumuna bati: "Mwihangane mujye mu rugo, mumpe umwanya nganire n'uyu muntu. Najya kugenda ndamubwira azabasezereho." Ejide yaramubajije ati: "Ni wowe unyandikira kugeza ubu, buri gitondo na buri mugoroba, buri uko ninjiye mu kazi na buri uko nkavuyemo? Ni wowe wanze kunyibwira, ukaba ari ugeze aho uza kuntwara kuri moto? Mu by'ukuri uri mu ntoki? Wowe na bagenzi bawe babiri mudushakaho iki? Ese nawe uri mubaza guhahira mama? Mbabarira umbwire, ni iki mudushakaho?" Zayidi yavuze yitonze, aramubwira ati: "Jide, uri umukobwa w'intwari. Twese twakuriwe n'ubutwari bwawe, ariko ntitwari twarapanze kugukunda turi batatu icyarimwe. Nababwiye ko nagukunze ku bwiza bwawe, nazihanganira gukomeza kubureba usiga amarangi utari uwanjye. Nabo bambwira ko bagukunze kandi ko bari mu rugendo rwo kugutereta. Mbabarire kuba mbivuze, nta kindi kidukoresha n'urukundo." Ejide ati: "Sobanura neza akantu ku kandi." Zayidi yamubwiye ko batangiye bamwibazaho ku munsi wa mbere aza akirirwa mu nzu wenyine, akomereza ku kuntu yabonye nimero yakoreshaga, uko yamenye iwabo n'uko yamenye abagize umuryango we. Yanamwemeye, aramubwira ati: "Abapolisi ariko uratuzi, twe tuba tuzi gukora iperereza, tuzi ubutasi, tuzi gukusanya amakuru mu ibanga. None nakoresheje impano yanjye ngo mbashe kugusobanukirwa neza kuko ngukunda." Bwa mbere yaramukurikiye, akomeza kumugenda inyuma. Umukobwa yanyuze mu isantere, agera kuri mama we wacuruzaga ibirayi. Mu gihe yari akimugeraho, telefone ya mama we yarasonnye. Ayitabye, yumva ari wa mugabo w'umukire Jide yakoreraga muri iyo minsi. Yaramubajije ati: "None se Jide ari gukoresha iyihe nimero?" Jide wari hafi aho yahise amubwira ati: "Boss, reka nyiguhe, ibaruye kuri Marita, ariko ninjye uri kuyikoresha." Yarayimubwiye. Zayidi wari uhagaze hirya gato abumva, ahita ayifata mu mutwe, anisubirira inyuma. Yarigendeye, atangira kujya amwandikira igihe atari nijoro, kuko Zayidi yarabizi ko umukobwa ataha kure. Yatekereje ko ashobora guhurira n'ikibazo runaka mu nzira, yiyemeza kumuherekeza akamugeza mu rugo iwabo, ariko Ejide yatabizi. Nibwo yageraga agahita amwandikira ati: "Ni byiza ko ugezeyo amahoro." Kuko yaramenye aho ataha, yatangiye kujya yerekeza mu nzira z'iwabo agamije kumenyaho byinshi. Birangira amenyanye n'abo bavugana bose kandi abigiraho inshuti. Bahura akabaha amabiswi, amashokora cyangwa akabaha amabombo. Yasoje kubimusobanurira, aramubwira ati: "Naragukunze, nshaka gukora buri kimwe ngo nkwereke ko ngukunda. Nabibwiye bagenzi banjye Rugara na Makiri, bambwira ko nabo bagukunze. Uko biri kose, buri wese aba ashaka uko yaca ukwe n'undi ukwe, ngo uwo uzemerera ko mukundana abe ariwe mukomezanya. Intego yacu ni imwe, niyo kukubwira ko tugukunda. Uwo uzemerera, abandi tuzabyubaha tumuharire. Gusa ngiye ngukunda cyane, nzi neza ko ari ukunyigana. Ni handi uvuga ko ukunda umuntu n'abandi bagahita bumva bamukunze." Ejide yaramubwiye ati: "Njye sindi beti cyangwa undi mukino washetera. Uko biri kose mwamfashe nk'umuntu woroheje, muzaza mugaha imineke nari ifite cyangwa kunyandikira kenshi bigatuma mbasarira. Ntabwo kuvuga ngo uriya mukobwa namukunze, bagenzi banjye ngomba kubatangayo, aribyo byatuma mpita ngukunda, ngo ni uko mu ihangana ryawe wakoze byinshi kuri njye cyane kumva ntanabibasabye. Ubu se tutabeshyanye, nkubwire ko ngukunda nshingiye kuki, ko ntaranafata amazina yawe mu mutwe? Bisaba igihe gihagije, ntabwo urukundo rwahita rwizana. Ikindi, ubwo muri batatu, ntakubeshye, nta n'umwe nakwemera ko dukundana. Iyo yaba wenda ari wowe gusa cyangwa ari undi mugenzi wawe umwe, akaba yarankunze wenyine, akaza agakoresha uburyo bwe bwose ngo duhuze, wenda byari gukunda nkamukunda. None nkwemere ko dukundana, urumva abandi babyishimira? Njye muri mwe nta n'umwe nzemeramo, kandi ndabirahiriye mu izina ry'Imana. Ugende nawe bibabwire, ubakurire inzira ku murima, ndetse mureke kuntesha umutwe njye n'umuryango wanjye, kuko kugira uwo mbera umukunzi byo ntibyashoboka." Zayidi yarivugishije ati: "Nibyo bigize injiji, nakabaye nakubwiye ibyanjye gusa, simvangemo abandi, ariko nashakaga kukumvisha ko ari njye wagukunze mbere." Ejide ati: "Si uko wankunze mbere, ahubwo nuko wabibabwiye mbere. Muzabiganireho, bazabikubwira. Wenda wasanga hari uwankunze akimbona, wowe utaranankunda. Ikindi, ndacyari muto, ndi umunyeshuri. Ubuzima buba ari hatari, ni uguhigira ahantu hose ngo bukomeze. None urumva nkwiriye kwijagaraza mu by'inkunda iki gihe?" Zayidi yanze guhita amusezera, aramubwira ati: "Ni ubusazi kuba twaragukundiye rimwe. Gusa njye nawe turi abantu bakuru mu myaka y'ubukure. Nshaka kuvuga ko turi bakuru ku buryo iby'urukundo byanze bitatubuza kwibera inshuti zisanzwe, kandi twahera ubu ukajya umfata nka musaza wawe." Buriya turahuje. Uko utagira musaza wawe n'umwe, niko nanjye ntagira mushiki wanjye. Uko utagira papa wawe, niko nanjye ntagira mama. Ibyo wabuze ndabifite, nawe ufite ibyo nabuze. Urumva rero ko twahuza mu bindi tukibera inshuti. Urukundo byo nanjye ndabyumva ko rwaba rwihuse, kandi rwose biragutunguye pe, ni ukugushyiraho ibintu utari witeguye." Umukobwa ati: "Ibyo ntaribi, naho kugira uwo mpitamo muri mwe biragoye. Mwese muri abana beza, muzi kurwanira uwo mukunda, ariko mundeke mushake abandi bakobwa. None se iwanyu ni he? Kuki wahisemo kuza mu gipolisi? Iyi moto se wayikuye he? Uri mupolisi agira moto? Ikindi, kuza kundeba gutya wavuye mu kazi, nta kibazo byaguteza?" Nawe ati: "Njye nakuze nifuza kuzaba umwe mu bashinzwe umutekano. Ubu ndi umupolisi, navuga ko nageze ku nzozi zanjye. Ikindi, nanga akarengane aho kava kakagera. Kuba umupolisi hari ubwo bimpa amahirwe yo kurenganura abantu barengana. Kuba ndi hano byo nta bihano nahabwa. Ntabwo tuzirikiwe mu kigo, tuba dufite uburenganzira bwo kwisanzura. Hari amategeko atugenga, natwe ntidukora ibyo twishakiye byose. Iyi moto yo niyo naguriye umusore twahuje w'inaha ngo abe akora ikimotari, agira yampa buri cyumweru. Iyo nshaka moto arantiza, niko mba nabigenje nkaza kukureba. Nifuza kujya nkuvana ku kazi kugira ngo ujye ugera mu rugo kare." Ejide yarasetse. Zayida arakomeza aramubaza ati: "None se wowe kuki usiga amarangi wenyine? Subuja kuki utahaye akazi abandi bafundi n'abayede?" Yaramusubije ati: "Iwacu urahareba, wakoze iperereza kuri twe, burizi uko tubayeho, bityo urabibona ko nta birenze. Ababyeyi baratandukanye, mama niwe utwipevera wenyine. Navuga ko kubaho kwanjye no kwiga kwanjye mbigiramo uruhare ruhagije narindiriye mama. Nyiri iriya nzu rero atuye hafi y'iwacu, ni uko bari gukorera hanze hariya ari kubaka, ntashaka kwimukira. Namwisabiye akazi ko gusiga irangi ngo nanamushushanyirize mu nzu. Nyiri iriya nzu rero ubusanzwe atuye hafi y'iwacu, ni uko bari gukorera mu yindi ntara. Namwisabiye akazi ko gusiga irangi kuri iriya nzu agiye kwimukiramo ngo nanamushushanyirizemo. Hari ibishushanyo biri mu nzu, nibyo nagombaga kumushyiriramo kuko abikunda. Muri salo ndashushanyijemo ibintu byinshi, ejo uzaze nkwereke. Rero namaze gushushanya, musaba gusiga hari hasigaye. Aho kugira ngo ahe abandi akazi, yagombaga kukanyihera, cyane ko nta kiri kumwirukansa. Nabyemera nzanasiga inzu nyinogereze kugira ngo atazagira umuntu wangiza ibishushanyo nashyizemo." Zayidi we, nubwo yamubwiraga ko bagiye kwibera inshuti zisanzwe, urukundo rwariyongereye akimubwira ibyo byose. Yifuzaga umukobwa ufite umutima ukomeye nk'uwa Egidiya. Yamusezeyeho agiye kugenda, Egidiya aramubwira ati: "Uretse mpamagare barumuna banjye baze bagusezereho, nari nabibasezeranyije." No mu museso yazindutse ajya kumufata iwabo, yamuzanye ku kazi, agera ku nzu abandi bapolisi babibona ko yagiye kumwizanira kuri moto. Makiri na Rugara babonye ukuntu amuzanye agafungura bakinjira, bahita bandura ko ubwo mugenzi wabo yabatanze kumufatisha, kandi bari bemeranyije ko uzabatanga nabo bazatuza ntibakomeze guteza akarindi. Zayidi yinjiranye nawe mu nzu, agezemo atungurwa n'ibishushanyo yabonyemo. Umukobwa yari arenze, azi gushushanya by'umwihariko. Mu nzu ku bikuta hamwe yari yashushanyijeho inzovu, intare n'ibisamagwe, hepfo hashushanyijeho amatungo yo mu rugo, ahandi hari ingabo ziri ku rugamba zishimira intsinzi. Ku rundi rukuta yari yashushanyijeho buri mwami wayoboye igihugu, yaranditseho n'amateka ye mu ncamake. Zayidi yaribajije ati: "Utabeshye, ibi bintu wabikoze mu gihe kingana iki?" Nawe ati: "Nta gihe nabikozemo kindi, kuko igihe nza hano umunsi wa mbere warambonye. Nagiye mbikora nihuta, kuko nawe ntiyampaye menshi, ariko namukoreye utuntu twiza." Zayidi yakomeje kumirwa na mutinyamo kuko yabonaga adasanzwe. Bakomeje kuganira, bageze saa 2 aramubwira ati: "Reka njye gusiga irangi tuganire ndi mu kazi." Zayidi aramubwira ati: "Nanjye nsubiye mu kigo, ariko bagenzi banjye bashobora kuza kujagaraza. Kugira ngo rero byorohe, uzababwire kandi ngikunda, bizatuma badakomeza kugutesha umutwe bagutereta. Nanjye nzaba mbizi ko turi inshuti zisanzwe tudakundana, kandi ndakeka ko nabo batari buntere amahane, barihita babyakira. Twarabyemeranyije ko umuntu uzagufatisha abandi bazatuza. Rero reka dukoreshe icyo kinyoma." Egide yabitekerejeho, aramubwira ati: "Nabyo sinakabaye mbikoze ngo mbabeshye ko ndi mu rukundo nawe kandi atari byo, ariko nzabikora niba wumva aribyo byampa amahoro nawe bigatuma utuza." Zayidi yasubiye mu kigo agenda amwenyura, bagenzi be bamuhanze amaso. Yabageze arababwira ati: "Mwaratinze, ubu twabyanzuye. Mureke twubahirize amasezerano twagiranye, ntihazagire n'umwe ukomeza kuvangavanga chéri wanjye guhera uyu munsi." Bari inshuti z'akadasohoka kandi bashyira mu gaciro. Zayidi niwe wari waraberuriye bwa mbere akavuga ko amukunda. Nubwo bose bamukundaga, bari babizi neza ko ari batatu batakundana n'umuntu umwe. Baramubwiye bati: "Amahirwe masa, gusa nugutwa gato azafatiraho." Koko bariturije. Nyuma yaho bamuha amahoro, ntibongera kujya kumureba. Uwajyaga kuganiriza mama we nawe arabihagarika. Zayidi niwe wazamukaga akajya kumuganiriza, abandi bamushyigikiye, ahubwo yavayo bakamubaza uko byagenze. Byageze ubwo ishuri ritangira ari uko bimeze. Egide yaramubwiye ati: "Wowe nujya wumva ushaka ko tuvugana, ujye umpamagara, nubwo nimero itari iyanjye. Ninjya guhindura nzakubwira indi nzaba ndi gukoresha." Amashuri yaratangiye ajyayo, ariko ku munsi wa mbere abona Zayida amusanze ku ishuri kuri moto, aje kumutwara ngo amugeze mu rugo. Yanze kumusuzugura nubwo yumvise bimuteye isoni bwa mbere, ariko aricara amugezayo. Ibyo yarabikoze amara icyumweru aza kumutwara akamugeza mu rugo, mu gitondo nabwo akazindukira iwabo akamugeza ku ishuri. Egide yarabimenyera, kandi yanamuhamagaraga kuri telefoni bakavugana utunota duke. Yaramutwaraga ntamuvugishe menshi. Egide yashaka kubyanga akamubwira ati: "Urabizi ko tutagiye gukundana, ujye ureka ngo ukorere ibyo inshuti yakora. Nitwemeranyije ko ugiye kumbera mushiki wanjye, nanjye nkakubera musaza wawe? None ibyo uba wigira ni ibiki? Reka ngo utware, nta kindi kintu mba ndi gukora. Moto ni iyanjye, ntabwo mba natanze amafaranga ngo bayimpe. Rero ujye ureka ngo utware, nanjye nanitemberere. Buriya kuguma hariya mu gipolisi biba biri kunjena, mba nshaka akantu katuma mvayo nkagenda nkagaruka. Rero nabo barabizi ko hari umuntu ngomba kujyana ku ishuri nkanamukurayo. Ubwo rero ujye ureka nanjye niporofitire, mbone uko nava hariya hantu, sibyo?" Umukobwa arabyemera, amubwira ati: "Niba ari uko bimeze, nta ribi, ubwo ngubwo nyine ujye uza kuntwara." Ku rundi ruhande, Zaidi yabaga akomeje kwigira inshuti ku bagize umuryango we, ku buryo bose batangiye kumwiyumvamo. Yanze kongera kubwira Egidia ko amukunda, amwereka ko ari inshuti isanzwe. Bigira ubwo hashira amezi 9, umukobwa agasoza kwiga umwaka wa nyuma w'amashuri yisumbuye, bakiri kumwe akimutwara kuri moto. Zaidi yaragikomeje kumutwara kuri moto, akajya amuhamagara kuri telefone iminota mike, gutyo gutyo. Agisoza kwiga, Zaidi yamuhuje n'ikigo cyatozaga abantu gushushanya, abahanga muri bo bakajya babarangira amasoko yo gukora ibintu nk'ibyo yakoraga. Byose Zaidi yabikoze mu mutaka w'ubucuti, nyamara muri bo urukundo rwakuraga umunsi ku wundi. Egide akigera kuri icyo kigo, bakabona ko yari azi gushushanya. Aho kumwigisha nk'abandi cyangwa ngo bamuhugure, bahise bamwohereza ku kigo cy'amashuri, ajya gushushanyaho ikarita y'isi, anashushanya igihugu n'uturere twose ukwatwo. Si ibyo gusa, yashushanyije umuntu n'ibice bimugize n'ibindi bigendanye n'amasomo yo ku kigo, abikora mu izina ry'icyo kigo yari yaragiyemo akirangiwe na Zaidi. Kubera ubuhanga agaragaje, agatuma icyo kigo cyatozaga abantu bashushanya kirushaho kwamamara, ko abanyeshuri basohokamo baba ari abahanga cyane, Egide bamwitiye kumuha ikiraka gishyushye yari gukorana n'undi muntu umwe. Bari bagiye kujya mu rwunge rw'amashuri, aho bari gushushanya ibigendanye n'amasomo y'abana b'incuke, ni ukuvuga abana bato bakina basimbuka umugozi, abicaye mu ishuri, abiga inyajwi n'ibindi. Bagombaga gushushanya amakarita menshi, guhera ku isi kugera ku y'umurenge iryo shuri ryari ryubatsemo, bagashushanya umuntu n'ibice bimugize n'amoko y'inyamaswa atandukanye. Kubera ko muri icyo kigo bigaga amasiyanse, hari harimo gushushanya ibintu byo muri laboratwari nka za microscope n'ibindi bitandukanye. Umuntu bamweretse wari kujya akorana nawe yari umusore. Uwo musore akivugisha Egidia bwa mbere, bahise bahuza, kuko yaje akerewe, undi yatangiye akazi. Akimusuhuza yaramuserereje, avuga ukuntu yari yisize irangi ku matama nk'uri gukora ubugeni runaka. Egide arabiseka, aramubwira ati: "Si mu kanya se nawe nkakubona, uraba wahindanye kundusha." Barasetse, uwo musore nawe atangira akazi, umwe ku ruhande rumwe n'undi ku rundi, bose batangira gushushanya ibishushanyo bitandukanye. Batangajwe nuko buri umwe yari abizi ku rwego rwo hejuru. Mu karuhuko ka saa sita, bose bagiye muri resitora imwe ngo bajye kuhafatira ifunguro ryoroheje. Buri umwe yatanze komande ku giti cye, undi atari kumva. Babizanye, batungurwa no kwisanga batanze komande imwe, buri wese yaruje agafiriti kenshi cyane n'agaceri gake, yarengejeho na voka. Barabazanyije bati: "Burya se wavuze ngo bakuzanire nk'ibyo bari bunzanire?" Bose barabihakanye. Nyuma ya saa sita basubiye mu kazi. Ku mugoroba basezeranaho, buri wese ajya mu icumbi rye. Barakodeshaga kuko aho hantu hari kure y'iwabo. Ku munsi ukurikira, mu museso wa kare, mbere yo kwinjira mu kazi, bisanze baje bambaye ishati irimo amabara meza kimwe. Bibajije ukuntu bari guhuza cyane. Barebye amasaha bambaye, babona n'ameze kimwe 100%. Egide yaramubwiye ati: "Ntakubeshye, ndumva wagira ngo dufitanye isano, sinumva ukuntu twahuza muri byose." Bagiye mu byumba bahinduragamo imyenda, buri wese mu cyundi cye, bambariye akazi, baza kugatangira. Nyuma y'icyumweru bakorana batyo, bari barabwiranye ibiberekeye byinshi, baziranye nk'abamaze imyaka 2 bavugana. Bavaga mu kazi bagahamagarana kuri telefoni, amasaha 2 akaba yabashiriraho. Icyakora muri iyo minsi Zaidi yaramuhamagaraga, nabwo akamuvugisha iminota mike. Ku mugoroba Zaidi yaramuhamagaye, amusaba ko bahura bakaganira. Barahuye, adaciye ku ruhande aramubwira ati: "Egide, ndagukunda. Singufata nka mushiki wanjye nk'uko nabikubwiye, ngufata nk'umuntu ntekereza ko twazabana. Ibyo nkora byose ni ukugira ngo ubone ko urukundo rwanjye rutahagaze, ahubwo ko nakora buri kimwe ku bwawe kandi nkaguha amahoro ugakora ibyo ushaka. Nifuje ko wazabona impamvu yo kunkunda, ukifatira umwanzuro, ariko sinzi niba hari icyo bitanga." Mu cyumweru kimwe gusa yari amaze akorana n'uwo musore wiyitaga Pentamani, yumvaga atangiye kumukunda, kandi yari yarishyizemo ko atakundana n'umupolisi uko byagenda kose. Yarongera aramuhakanira, aramubwira ati: "Sinakundana n'umupolisi. Uretse n'ibyo, sinigeze ngufata nk'umuntu twakundana, nkubonamo inshuti isanzwe nka musaza wanjye, n'ayandi marangamutima nkugirira. Mfite undi musore nkunda rwose. Nabikubwiye mbere ko ntakundana n'umwe muri mwe uko mwari batatu, none kuki utanyumvise? Urumva byarahindutse?" Zaidi yibutse ibyo yamukoreye byose, aramubaza ati: "Basi nubiha n'agaciro?" Nawe ati: "Wabikoze ntagushyizeho agahato, nabigusabye bidasabye ko ngusezeranya ko nzagukunda, ari uko wifuzaga kuba uri iruhande rwanjye gusa nka musaza wanjye. None kuki ushaka ko nkubeshya urukundo rudahari? Ushaka ko nkwitura iki?" Nawe ati: "Egide, sinari nzi ko bizagenda uko, ndumva untengushye. Icyakora sinakurenganyiriza amahitamo." Yahise yigendera, amusigaho. Mu kindi cyumweru, Egide yakomeje kujya avugana kenshi na Pentamani, akumva bazagira bakaba abakunzi. Uwo musore yabaga afite inkuru nyinshi, akirekura, agaseka, kandi akamubwira ibintu byinshi bimwerekeye n'imishinga ye. Egide nawe yabaga yayagaye, ntagire icyo amuhisha, kuko yibwiraga ko bari mu nzira ibaganisha ku gukundana. Barangije ibishushanyo byose basabwaga gushushanya muri icyo kigo. Ku munsi wo gusoza bapanga kuza gusangirira ahantu. Pentamani yari yamubwiye ko ari bumukorere agasurprise, undi nawe aza yambaye neza cyane, azi ko ari bubwirwe ijambo ry'uko bamukunda. Icyamushenguye umutima ni uko yasanze surprise ya Pentaman ari ukumwereka umukunzi we atari yaramubwiye na rimwe mu biganiro bagiranaga. Yaramubwiye ati: "Uyu mukobwa niwe twenda kubana nawe, bizoroha ko muba inshuti, agira vibes nk'izawe, nifuje ko mumenyana. Singutunguye se? Wari uzi ko mfite umukunzi? Si surprise?" Umukobwa yihagazeho, ariko akumva muri imbere ari gutengurwa kubera gufuha. Byarangiye atashye abandi batarasoza no kunywa icupa rya mbere, kandi agenda uwo mukobwa wundi abibonye ko agize ifuhe, ndetse asigara abishwaniramo na Painterman. Painter atangira kwisobanura. Egide yaragiye amara nk'amezi 2 ababaye. Muri iyo minsi Zaidi yakomezaga guhamagara rimwe na rimwe, akamwandikira yifuza kumenya amakuru ye. Gusa Egide amaze kwitekerezaho neza, yasanze nta wundi muntu akwiriye guha urukundo rwe utari Zaidi, wakomeje kurwana ku rwo yamukundaga. Ibyo byatumye amwihamagarira, amusaba ko noneho bahura. Amarangamutima yaratangiye kuza, gusa aramubwira ati: "Sinjya niyumvisha ko hari ibyishimo nagira nkundana n'umuntu abandi bantu bose basabwa kubaha bamutinya. Nakagukundanye n'umutima wanjye wose, ariko akazi ukora kantera kumva bidakwiriye." Zaidi aramubwira ati: "Niba ari akazi biroroshye, nemerewe kukavamo ngasezera." Nyuma yo kumwemerera ko bakundana, Zaidi koko yemeye guhindura akazi. Egide yibwiraga ko atazabikora, ariko umusore wamukundaga cyane ntiyazuyaza. Makiri na Rugara bamenye ko aretse igipolisi kubera umukobwa, nabo baratangara, baramubwira bati: "Ntitwari tuzi ko mukunda bigezaho." Bose bamubwije ukuri ko nta muntu watuma bareka akazi kabo nubwo baba bamukunda bate. Baramubwira bati: "Koko yari uwawe, kuko twebwe ntitwari kwigomwa akazi kacu nkawe." Egide akibimenya ko yasezeye mu gipolisi byaramutunguye, kandi ari we wabimwisabiye. We yamusabye kureka akazi ashaka kumunaniza, gusa umusore wabigira sérieux, areka ngo bakunde babane. Muri iyo minsi bubatse ubucuti bukomeye. Egide atangira kumwigisha gushushanya, bituma batangira kumarana umwanya munini cyane. Nyuma y'amezi make amwigisha, Zaidi nawe yagiye abimenyera, batangira kujya bajyana mu biraka. Hashize amezi 10 batangiye gukorana mu gusiga amarangi. Urukundo rwari rwaraje, bose barwiyumvamo ku kigero cyo hejuru. Nta kuzuyaza, bakoze ubukwe, baribanira. Kugeza uyu munsi baracyari kumwe, bakora ibintu byinshi bitandukanye, babona ibiraka byo gusiga amarangi no gushushanya bakabikorana. Egide ntajya yibagirwa uko umubano wabo watangiye, nuko Zaidi yamwiziritseho umwaka wose, bikarangira amufatishije bagakundana. Kuko azi neza ko Zaidi yigomwe byinshi kubera we, nawe yiyemeje kumwitura ikintu kimwe gusa kandi gikomeye, aricyo kumukunda bizira uburyarya. Naha dusoreje inkuru yacu ya Zaidi na Egidiya. Ntuzacikwe n'iz'ubutaha.